atakira Uwiteka. Uwiteka amwereka igiti, akijugunya muri ayo mazi, ahinduka meza. Arababwira ati, nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganye mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza mu zo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. Amen. Iri somo ribasha kuzamura ikibazo cya kindi twakomeje kwibaza igihe twarebaga ku mibereho y'abakurambere bacu, harimo na Aburahamu. Mbese aba bantu bari bafite amategeko? Igisubizo ni yego, kubera yuko Uwiteka amaze gukiza amazi yabo, yongera kubaremamo icyizere, arababwira ati, nimuhumure, ndi kumwe namwe, nimwemera kugendana nanjye, mukitondera amategeko yanjye, mukanyumvira, mugakora ibitunganye mu maso yanjye, mukumvira amategeko yanjye, mukitondera ibyo nategetse byose. Ariko ntabwo turagera ku musozi Sinayi, hatangiwe amategeko. Ariko isomo ritubwiye yuko Uwiteka afite amategeko, Uwiteka afite ibyo yategetse mu gihe cyashize. Niko isomo ritubwiye. Ratubwiye ngo ukitondera ibyo yategetse byose. Iri sezerano rero riraduhamiriza yuko bari basanzwe bafite amategeko y'Uwiteka, yandi Aburahamu yigishije abo mu rugo rwe. Twasomye mu Itangiriro igice cya 18 umurongo wa 19, kandi nta kabuza, ntabwo dushidikanya, ndetse turaza kubibona neza mu kanya. Muri ayo mategeko hari harimo n'itegeko ry'isabato. Uyu murongo wa 2 no wa 7, reka nongere masubiremo. Yitaho hantu Masa na Meriba, kuko Abisirayeli bamutunganije, kandi kuko bagerageje Uwiteka bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Nanjye ndakubaza ikibazo. Iki kibazo wigeze kukibaza? Igihe wari ugeze mu bibazo bikomeye cyane, wumva urushijeho gutentebuka, wumva ubuze ibyiringiro, wigeze wibaza ngo mbese Uwiteka arahari cyangwa ntahari? Hari indirimbo imwe ya korari imwe yaririmbye ngo, mbese ibirihe? Igihe ibintu bikomeye cyane, igihe ibintu byatuyobeye, kwikunda gusa niyihishe, ibirihe? Abantu benshi bakunda kwibaza icyo kibazo. Nanjye narakibajije, ahari nawe warakibajije, cyangwa se n'ubu urakibaza bitewe n'urugamba uhanganye narwo. Mbese Imana iri hehe? Mbese ko yandetse si irahari cyangwa ntabwo ihari? Kugeza igihe tuboneye Imana imbona nkubone, igihe tuzareba nk'uko natwe tubonwa, kandi tukamenya nk'uko natwe tuzwi. Ubwinshi bw'imitwaro yatwikorereye n'ubwinshi bw'imitwaro yari kwishimira kutwikorerera, iyo tuyimuzanira dufite kwizera nk'uko umwana muto. Mbese nshuti yanjye, ntabwo twari dukwiye kwizera Uwiteka akatubera ibyiringiro, tukamushikamishaho umutima? Ndakwibutsa Yesaya 26 umurongo wa 3, bavuga ngo gushikamishijeho umutima uzamurinda amahoro masa, kuko akwiringiye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Kandi Yeremiya 17 umurongo wa 7 kugeza wa 8, hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Ntabwo twari dukwiriye gukomeza kwibaza ikibazo giteye ubwoba kandi kitari cyiza na gato, kibaza ngo mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntabwo ahari? Kubera yuko ibimenyetso byabanje kubaho kera, imibereho yacu ko Imana yagiye tuzahura, byari igihamya gikomeye cy'uko Uwiteka ari kumwe natwe. Rega ntabwo twabyumva koko, ariko ngo igihe kizagera tubyumve neza, ubwo tuzaba tureba nk'uko natwe tubonwa, ngo tuzaba tureba Yesu mu maso, ngo tuzasobanukirwa imitwaro yatwikoreye ukuntu yari myinshi cyane. Hahandi dutambuka, za nzira zose tugenda, ariko ngo tuzabona n'imitwaro yari yiteguye kutwikorerera iyo tuyimuzanira dufite kwizera. Mbese kubera iki tunabonirwa kwizera umwami Imana? Ko ari we ufite ibisubizo by'ibibazo twibaza. Nshuti yanjye, muri aka kanya igihe dutekereza ku rugendo rw'Abisirayeli, ndakwifuriza kugira kwizera ushingiye ku by'Imana yagukoreye mu gihe cyashize, ngo bikuremere kubaho Uwiteka nk'uko byagendekeye Abisirayeli ku nyanja itukura, no kumwizera yuko azatuyobora akatugeza i Siyoni. Nicyo ngusabira mu izina rya Yesu. Igice cya 16 rero kigiye kutwinjiza muri rya tegeko ry'umwihariko turi gukoraho muri iki gihe cyerekeranye n'isabato. Mbese byagenze biti? Ntabwo insanganyamatsiko y'igice cya 16 ari isabato, tubyumve neza. Ahubwo insanganyamatsiko y'igice cya 16 ni uburyo Imana yakomeje kwita ku bwoko bwayo, ikabaha ibyo kurya biturutse mu ijuru. Reka dutekereze kuri aya magambo. Hari ibintu bigera kuri 3 aya magambo aduhishurira. Icya mbere, Imana yari isanzwe ifite amategeko nk'uko twakomeje kuyona no mu gice cya 15 wa 26.
ndavuga ati ngiye kugerageza abantu menye niba bitondera amategeko yanjye. Icya kabiri, mu bw'ubu bwoko umutsima uturutse mu ijuru, tubwiye ko harimo n'umugambi wo kubagerageza yuko bitondera amategeko yayo. Bivuze yuko bari basanzwe bazi aya mategeko y'Imana, ahubwo bashyizwe ku munzani ngo barebe niba babasha kugenza gute kuyitondera. Bashyizwe muri state basabwa kuyitondera ngo turebe niba babasha kuyitondera. Imana ijya yemera yuko tuba muri state, muri eta, mu gihe runaka tugeragezwa ngo turebe niba twitondera amategeko y'Imana. Ndaguha urugero, igihe cya Yosefu. Yosefu yarageragejwe ngo turebe niba yitondera itegeko rya karindwi rivuga ngo ntugasambane. Maze yibona mu cyumba cy'umugore mwiza wariye neza witwa muka Potifari, kandi yaratsinze rwose. Ubwo rero yarageragejwe kandi yaranesheje, yahawe ikizamini. Burya Imana ni mwarimu mwiza, ajya atanga n'ikizamini. Kandi nta mwarimu yigisha abanyeshuri gusa ngo birangire atabahaye test ngo arebe niba test babasha kuyitsinda. Muri iki gice cya 16 rero turabona ubwoko bw'Imana buhabwa test ku byerekeranye n'itegeko ry'isabato. Ikintu cya gatatu tugomba kuvanamo muri ayo mategeko harimo n'itegeko ry'isabato. Niyo mpamvu test tugiye kureba yari ishingiye kuri iryo tegeko. Imana yacu yabwa icyubahiro ku bintu byayo bisobanutse ku rugero rwo hejuru. Isabato n'umunsi wera w'ikimenyetso cyiza, ikimenyetso cyo kuremwa k'umusezerano, sezerano cyiza twahawe n'Imana yacu, kiruhuko kiduhuza n'ab'ijuru. Muvandimwe muri Kristo Yesu, nongeye kunezezwa cyane n'urukundo Imana idukunze, ikaba twongeye andi mahirwe kongera guhurira kuri iyi platform mu mucyo w'isabato, kugira ngo twongere gucukumbura mu byanditswe byera bisobanukirwe n'ubushake bwayo mu ijambo ryayo. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Ndakwibutsa ko twatangiye urugendo rurerure, urugendo rwo gucukumbura mu byanditswe ngo dusobanukirwe iby'umucyo w'isabato mu buryo bw'umwihariko, tumenye ubushake bw'Imana kuri iyo ngingo. Imana yacu ishimwe rero ku byo yabanje gukora, aho igejeje ikora turayishimiye, kandi twiteze yuko izakomeza gukora n'ibiruseho ngo dusobanukirwe, twunguke ubumenyi, turusheho kumva neza iby'urukundo rw'Imana. Reka rero mbere yuko dutangira ikiganiro tugiye gukora muri aka kanya, duce bugufi imbere y'Imana dusenge maze dutangire. Data mwiza, nanone turagushimye yuko ukomeje kurinda ubugingo bwacu kugeza n'uyu munsi. Tugushimiye kandi ko uduhaye andi mahirwe yo kurambura ibyanditswe ngo twumve ijwi ryawe rivugana n'imitima yacu. Ubane natwe, yewe uvuga ndetse n'abumva, kugira ngo twese duharwe umugisha nawe, mu izina rya Yesu, amen. Ushize twarebeye hamwe uko Imana yakoreye ibikomeye ubwoko bwayo, igakora ibitangaza ku bwoko bw'Isirayeli ku nyanja itukura. Twabonye amagambo akomeye y'uko Imana yabanye nabo mu gice cya 14 cyo Kuva, maze tugeze ku murongo wa 31 tubona ingaruka byagize, ahatubwira ngo Abisirayeli babona ibikomeye Uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku Banyegiputa. Ubwo bwoko butinya Uwiteka kandi bizera Uwiteka n'umugaragu we Mose. Twabonye ko aho hantu Imana yabanyujije hatari inzira y'amazi, bavanyemo inkomezi ikomeye cyane, maze bituma batinya Uwiteka, cyangwa se mu yandi magambo bubaha Uwiteka cyane, kandi barushaho kwizera yuko azakomeza kuyabora hamwe n'umugaragu we Mose. Kirushijeho twasuzumye indirimbo ya Mose baririmbye bageze hakurya y'inyanja itukura, ariyo natwe tuzaririmba vuba bidatinze ubwami wacu Kristo azaboneka ku bicu byo mu ijuru. Iyo ndirimbo yaratunejeje cyane, yari ifite amagambo avuga ngo ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje, farashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja. Uwiteka n'imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza, uwo niwe mwami wanjye nanjye ndayihimbaza, niyo Mana ya data nanjye ndayisingiza. N'andi magambo meza akomeye. Twabonye refre y'iyo ndirimbo, cyangwa se gusubiramo kw'iyo ndirimbo ku murongo wa 21 w'igice cya 15, niho ndi muri aka kanya, ngo ni muririmbire Uwiteka ko yanesheje bitangaje, ifarashi n'uwihetse yabiroshye mu nyanja. Mbega ukuntu
yari indirimbo inejeje, ariko ikinejeje kurutaho ni uko iyo ndirimbo twasanze natwe tuzayiririmba. Amagambo twabonye mu byashuwe igice cya 15 uhereye ku murongo wa 2, batubwiye yuko tuzaririmba iyo indirimbo inejeje cyane, kandi indirimbo ya Mose n'umwana w'intama. Tuzaturirimba ngo Mwami Imana ishobora byose, imirimo yawe irakomeye kandi iratangaje, Mugabe w'amahanga, inzira zawe nizo gukiranuka n'ukuri, ninde utazakubaha? Igihe ba bantu baririmbaga yuko ifarashi n'uwihetse Uwiteka biroshye mu nyanja, tuzaturimba yuko Uwiteka nesheje inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo, nk'uko twabibonye neza mu byashuwe igice cya 15. Ni amakuru anejeje, kandi twabonye inshingano aduha yuko bidushyiramo umwenda wo kumenyesha abataramenya ubutumwa inkuru nziza. Ariko kandi muri aka kanya tugiye gukomeza urugendo, tuve ku nyanja itukura, turebe uko abantu b'Imana bakomeje kugenda berekeje Kanani. Bavuye aho ngaho berekeza mu rugendo rwo mu butayu. Ntabwo uru rugendo rwari rworoshye, ariko ruraza kuduha amakuru akomeye cyane cyane kuri insanganyamatsiko turi kwiga yerekeye umucyo w'isabato. Murongo wa 21 twari tumaze gusoma utubwiye refreya ya ndirimbo, ariko umurongo ukura ko kiraho 22 utubwira indi nkuru, Imana ikiza amazi y'Imara kurura. Bakomeje urugendo, reka twumve. Maze Mose, ndi ku murongo wa 22 w'igice cya 15 cyo Kuva, ndetse ndageza ku murongo wa 27. Maze Mose agendesha Abisirayeli bakomeza urugendo, bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'Ishuri. Bagenda iminsi 3 mu butayu babura amazi. Bongeye kugira ikindi kigeragezo gikomeye, kandi ikigeragezo giteye ubwoba, ikigeragezo cyo kubura amazi. Ese wari wicwa n'inyota ngo wumve uko bimera? Wari wagerwaho n'umwuma ukumva uradandabiranye rwose? Aba bantu nicyo kigeragezo cya mbere bahuye nacyo, kubera ko bari mu butayu abataba amazi. Maze bageze Imara ntibabasha kunywa amazi y'Imara kuko yaruraga. Nicyo cyatumye hitwa Imara. Imara risobanurwa ngo kurura cyangwa se gusharira. Ibyo ngibyo bituma bitotoma ngo babe bamaze iminsi ingahe 3 yose batabona amazi. Abantu bitotombera Mose bati turanwa iki? Atakira Uwiteka amwereka igiti yakijugunya muri ayo mazi ahinduka meza. Arababwira ati nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganya amaso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza muzo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. Amen. Murongo wa 27 bagera kuri Elimu, hari amasoko 12 n'imikindo 70. Babamba amahema kuri ayo masoko. Turabona urugendo rwavuye mu butayu bw'Ishuri, barakomeza ndetse bagera kuri Elimu, ariko bahagirira ibihe bidasanzwe kubera yuko bagize ikigeragezo cyo kubura amazi. Ariko Uwiteka atanga igisubizo. Mose aca ishami ry'igiti akijugunya muri amazi asharira, amazi abasha kunyobwa. Ariko ndagira ngo twite kuri iri somo tumaze kubona ku murongo wa 26. Turatubwiye ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganya mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza muzo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. Iri somo ribasha kuzamura ikibazo cya kindi twakomeje kwibaza igihe twarebaga ku mibereho y'abakurambere bacu harimo na Aburahamu. Mbese aba bantu bari bafite amategeko? Igisubizo ni yego, kubera yuko Uwiteka amaze gukiza amazi yabo, yongera kubaremamo icyizere, arababwira ati nimuhumure, ndi kumwe namwe, nimwemera kugendana nanjye, mukitondera amategeko yanjye, mukanyumvira, mugakora ibitunganye mu maso yanjye, mukumvira amategeko yanjye, mukitondera ibyo nategetse byose, ndabaha isezerano, nta ndwara nzaguteza muzo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. None si iri somo ntabwo risobanuye yuko hari amategeko? Mwese twari twagera ku musozi Sinayi? Oya, tuvuye ku nyanja itukura twerekeza mu butayu bwa Shuri, ndetse turakomeza tugeze Imara, ndetse twarakomeje tugera kuri Elimu, aho twasanze imikindo 12 n'amasoko 70 yo kubona amazi adudubiza atumara inyota. Ariko ntabwo turagera ku musozi Sinayi, hatangiwe amategeko. Ariko isomo ritubwiye yuko Uwiteka afite amategeko, Uwiteka afite ibyo yategetse mu gihe cyashize. Niko isomo ritubwiye. Natubwiye ngo ukitondera ibyo yategetse byose.
iri sezerano rero riraduhamiriza yuko bari basanzwe bafite amategeko y'Uwiteka, yandi Aburahamu yigishije abo mu rugo rwe, twasomye mu Itangiriro igice cya 18 umurongo wa 19, kandi nta kabuza, ntabwo dushidikanya, ndetse turaza kubibona neza mu kanya. Muri ayo mategeko hari harimo n'itegeko ry'isabato. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ariko urugendo rwacu reka turukomeze, dusimbuke gato mu gice cya 16, ndaza kukigarukamo, ahubwo njye mu gice cya 17 hatubwira indi nkuru yenda gusa niyo dusomye mu gice cya 15 guhera ku murongo wa 22, nayo ni ikibazo cy'amazi. Niyo mpamvu ariyo mbanje gusoma mbere yuko ngaruka mu gice cya 16. Igice cya 17, itegeraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'Isini, baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu. Ubutayu bw'Isini ndaje tubugereho mu kanya. Bisobanuye ko bavuye kuri Elimu, hahandi hari amasoko 70 n'imikindo, ariko banza ndi kubisobanura nabi, reka nongere numva iryo somo. Bagera muri Elimu, hari amasoko 12, yego, n'imikindo 70, babamba amahema kuri ayo mazi. Igihe bari bavuye hano kuri Elimu rero berekeje mu butayu bw'Isini. Iby'ubutayu bw'Isini kubera ko ariyo nsanganyamatsiko turi buganireho, ndaje nyigereho mu kanya. Ariko igihe bari bavuye mu butayu bw'Isini berekeje i Refidimu, reka twumve noneho icyabereye i Refidimu. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'Isini, baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu. Nta mazi yo kunywa yari ahari. Nicyo cyatumye abantu batunganya Mose bakamubwira bati, duha amazi tunwe. Mose arababaza ati, murantunganiriza iki? Kuki mugerageza Uwiteka? Abantu bagirirayo inyota bitotombera Mose bati, niki cyatumye udukurira mu Egiputa kugira ngo utwicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu? Mose atakira Uwiteka ati, aba bantu ndabagenzane, bashigaje hato bakantera amabuye. Uwiteka abwira Mose ati, nyura imbere y'abantu ujyane bamwe mu bakuru b'Abisirayeli witwaza inkoni wakubitishije rwa ruzi, ugende. Nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'i Horebu, ukubita icyo gitare, amazi aravamo abantu bayanywe. Mose abigenzereza atyo imbere y'abakuru b'Abisirayeli, yita aho hantu Masa na Meriba, kuko Abisirayeli bamutunganije kandi kuko bagerageje Uwiteka bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Ahantu hitwa Imasa cyangwa se bisobanuye kugerageza, Imeriba bisobanuye intonganya. Batunganije Uwiteka, baramwivovoteye, baramugerageza, barabaza ngo mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Ikibazo gikomeye kandi giteye ubwoba. Iyi nkuru iratubwira amakuru akomeye y'uburyo aba bantu bagerageje Uwiteka, bongeye kugira ikibazo gikomeye, ikibazo cyo kubura amazi. Ariko iki kibazo dusorejeho babajije, ndagira ngo wongere ugitekereze mu buryo bw'umwihariko. Mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Tumaze kubona yuko Uwiteka yatanze igisubizo, ariko Mose yagize ikibazo ku murongo wa 4, ndetse arataka ati, mwami, aba bantu ndabagenzane, bashigaje gato batakantera amabuye. Tubasha kumva scenario uko yari imeze. Maze Uwiteka arabwira ati, ngaho unyura hagati mu biteraniro, ujyane na bamwe mu bakuru b'Abisirayeli, ufate ya nkoni warambuye hejuru y'amazi, ugende uyikubite igitare. Itegeko riravuze ngo uyikubite. Tuzabibona mu gihe kizaza uko tuzakomeza gusoma no mateka y'Abisirayeli. Hari igihe Mose yigeze kubwirwa ngo genda noneho ubwire igitare gitanga amazi, ariko ntabwo yakibwiye, ahubwo yaragikubise. Iki gitare ni Kristo nk'uko ijambo ry'Imana ryabidusobanuye mu Isezerano Rishya. Kristo rero agombaga gukubitwa rimwe, yagombaga gupfa rimwe bikaba bihagije. Icyo kintu Abisirayeli bakoresheje Mose byatumye Mose atagera muri Kanani yo mu isi, ariko Imana ishimwe ko Mose ari muri Kanani yo mu ijuru. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Uyu murongo wa 2 no wa 7, reka nongere masubiremo. Yita aho hantu Masa na Meriba, kuko Abisirayeli bamutunganije kandi kuko bagerageje Uwiteka bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Nanjye ndakubaza ikibazo. Iki
iki kibazo wigeze kukibaza? Igihe wari ugeze mu bibazo bikomeye cyane, wumva urushijeho gutentebuka, wumva ubuze ibyiringiro, wigeze wibaza ngo mbese Uwiteka arahari cyangwa ntahari? Hari indirimbo imwe ya korari imwe yaririmbye ngo mbese ibirihe? Igihe ibintu bikomeye cyane, igihe ibintu byatuyobeye, kwikunda gusa niyihishe ibirihe? Abantu benshi bakunda kwibaza icyo kibazo. Nanjye narakibajije, ahari nawe warakibajije, cyangwa se n'ubu urakibaza bitewe n'urugamba uhanganye narwo. Mbese Imana iri hehe? Mbese ko yanditse si irahari cyangwa ntabwo ihari? Ikibazo cya kabiri, mbese igihe wibazaga icyo kibazo wigeze ubona igisubizo? Njyewe narakibonye. Nabonye dutakira Imana yumva igasubiza amasengesho tuyisenga. Nabonye ibisubizo by'ibibazo nibazaga rwose. Ariko ikibazo gikomeye cyo kwibaza tugendeye mu mibereho y'Abisirayeli, dukeneye ko icyo kibazo gisubizwa kangahe? Cyangwa se dukeneye ko ari inshuro zingahe iki kibazo gisubizwa mbere yuko tureka kongera kukibaza burundu? Reka twongere turebe mu mibereho y'Abisirayeli. Turabona batakira Uwiteka ejo bundi bari ku nyanja itukura, bibaza ngo turapfuye turashize. Babona Farawo abari inyuma, imbere hari inyanja, impande n'impande hari imisozi. Uwiteka atanga igisubizo, barambuka. Bageze hakurya bararirimba. Ariko mu kanya nk'ako guhumbya bababuza amazi yo kunywa. Iminsi 3 irashira batarabona amazi yo kunywa. Bageze mu butayu bw'Ishuri, barongera barivovota bati Mose, kuki watuzanye kwicirwa hano? Kubera icyo utaturetse ngo dupfire mu Egiputa? Uwiteka arongera atanga igisubizo, ndetse igisubizo kirambye. Bagera ahantu hari amasoko y'amazi, twamaze kubona ko yari menshi rwose ahagije, bakambika kuri ayo mazi. Turaje tubibone mu gice cya 16 ko ibyo bitabanyuze, ahubwo bongeye kugeraho babura ibyo kurya. Barongera barivovota bati twararyaga tugahaga, turaje tubirebe. Ariko nanone Imana itanga igisubizo. Imana irakomeza irasubiza. Tugeze mu gice cya 17, barongeye babuze amazi yo kunywa. None baravuga bati Mose, noneho turagutera n'amabuye. Uko biteye ubwoba, uko umunyabyaha ateye ubwoba cyane, uko gutinda mu Egiputa bigenda bikangiza umuntu ku kigero cyo hejuru. Mbese ubu iki gisubizo bari bakwiye kugihabwa kanga yo Uwiteka ari kumwe nabo koko? Ko Imana yakomeje gusubiza ibibazo bari bafite uko bivutse, kuki bakomeje kwibaza iki kibazo? Maze bigera muri iki gice cya 17 bakibaza bati mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Nanjye ndakubaza ikibazo. Njyewe nawe dukeneye ko iki kibazo gisubizwa inshuro zingahe mbere yuko tureka kongera kukibaza burundu? Mbese ntabwo twabonye gukomera kw'Imana? Ntabwo twabonye imbaraga zayo? Nshuti yanjye, ndagira ngo dutekereze kabiri. Mwanditsi umwe yanditse amagambo akomeye, ngira ngo nsome mu gitabo cyitwa Adventist Review and Sabbath Herald, urwibutso n'integuza. Baranditse ngo kera Uwiteka yajyanye ubwoko bwe i Refidimu, kandi natwe ashobora kuhatujyana kugira ngo asuzume ubudahemuka bwacu. Ntabwo buri gihe atujyana ahantu hashimishije gusa. Iyo atujyana ahantu hashimishije gusa, twari kumva ko twihagije, maze tukibagirwa yuko ari we mufasha wacu. Mbese ibyo wari ubizi? Ashaka kutwigaragariza no kuduhishurira ibyatwunganira bitagira akagero biri imbere yacu, kandi yemera ko ibigeragezo n'agahinda bitugeraho kugira ngo dushobore kumenya ubunyantege nke bwacu. Haleluya. Kandi kugira ngo twige kumusaba ubufasha. Ashobora gutuma amazi meza adudubiza aturuka mu rutare. Ntabwo tuzigera tubimenya kugeza igihe tuboneye Imana imbona nkubone. Amen. Igihe tuzareba nk'uko natwe tubonwa, kandi tukamenya nk'uko natwe tuzwi ubwinshi bw'imitwaro yatwikorereye. Haleluya. Ibi bintu ntabwo tuzigera tubimenya kugeza igihe tuzagera i Siyoni, ngo tumenye ubwinshi bw'imitwaro yatwikorereye n'ubwinshi bw'imitwaro yari kwishimira kutwikorerera iyo tuyimuzanira dufite kwizera nk'umwana muto. Reka aya magambo nyasubiremo yumvikane neza. Ntabwo tuzigera tubimenya kugeza igihe tuboneye Imana imbona nkubone, igihe tuzareba nk'uko natwe tubonwa, kandi tukamenya nk'uko natwe tuzwi
ubwinshi bw'imitwaro yatwikorereye n'ubwinshi bw'imitwaro yari kwishimira kutwikorerera iyo tuyimuzanira dufite kwizera nk'uko umwana muto. Mbese nshuti yanjye, ntabwo twari dukwiye kwizera Uwiteka akatubera ibyiringiro tukamushikamishaho umutima? Ndakwibutsa Yesaya 26:3, ndavuga ngo ugushikamishijeho umutima uzamurinda amahoro masa kuko akwiringiye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Kandi Yeremiya 17:7-8, hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Ntabwo twari dukwiriye gukomeza kwibaza ikibazo giteye ubwoba kandi kitari cyiza na gato, kibaza ngo mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntabwo ahari, kubera yuko ibimenyetso byabanje kubaho kera. Imibereho yacu uko Imana yagiye ituzahura byari igihamya gikomeye cy'uko Uwiteka ari kumwe natwe. Rega ntabwo twabyumva koko, ariko ngo igihe kizagera tubyumve neza, ubwo tuzaba tureba nk'uko natwe tubonwa, ubwo tuzaba tureba Yesu mu maso, ngo tuzasobanukirwa imitwaro yatwikoreye ukuntu yari myinshi cyane. Hahandi dutambuka za nzira zose tugenda, ariko ngo tuzabona n'imitwaro yari yiteguye kutwikorerera iyo tuyimuzanira dufite kwizera. Mbese kubera iki tunabonirwa kwizera umwami Imana, ko ari we ufite ibisubizo by'ibibazo twibaza? Nshuti yanjye, muri aka kanya igihe dutekereza ku rugendo rw'Abisirayeli, ndakwifuriza kugira kwizera ushingiye ku by'Imana yagukoreye mu gihe cyashize, ngo bikuremere kubaho Uwiteka nk'uko byagendekeye Abisirayeli ku nyanja itukura, no kumwizera yuko azatuyobora akatugeza i Siyoni. Nicyo ngusabira mu izina rya Yesu. Reka ngaruke inyuma rero, mu Kuva igice cya 16. Igice cya 16 kugira ngo tugitekereze mu buryo bw'umwihariko, kubera yuko ni igice kitubwira ya nsanganyamatsiko yacu yerekeranye n'isabato. Tumaze kubona mu gice cya 15 isezerano Imana yasezeranije bwira abantu bayo ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka. Ndi gusubiramwo umurongo wa 26 w'icyo gice cya 15. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganya mu maso yayo, kumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza mu zo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. Tumaze kubona yuko Imana yari ifite amategeko. Igice cya 16 rero kigiye kutwinjiza muri rya tegeko ry'umwihariko turi gukoraho muri iki gihe ryerekeranye n'isabato. Mbese byagenze biti? Ntabwo insanganyamatsiko y'igice cya 16 ari isabato, tubyumve neza. Ahubwo insanganyamatsiko y'igice cya 16 ni uburyo Imana yakomeje kwita ku bwoko bwayo, ikabaha ibyo kurya biturutse mu ijuru. Igice cya 16 gifite umutwe uvuga ngo Uwiteka aha Abisirayeli manu, cyangwa se manu. Uwiteka aha Abisirayeli manu. Murongo wa mbere batubwira ngo kisi bava muri Elimu bakomeza urugendo. Iteraniro ryose ry'Abisirayeli rigera mu butayu bw'Isini buri hagati ya Elimu na Sinayi. Urumva ko tutaragera hehe? Ntabwo turagera kuri Sinayi, turacyari mu rugendo, cyakora turerekezayo. Bageze rero noneho hehe? Mu butayu bw'Isini bwari hagati ya Elimu na Sinayi. Bahageze ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikira uko baviriye muri Egiputa. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu. Barababwira ati, iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa, tukicaye ku nkono z'inyama, tukiriye ibyo kurya tukahaga, none mwadukuyeyo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iri teraniro ryose. Ariko murumva ukuntu abantu bagoye, nayo imaze kubivuga. Mbese umugambi w'Imana wo kuvana abantu mu Egiputa, bariyo bataka, batakishwa n'uburetwa, bababaye cyane, abana babo bicwa umusubirizo. Ariko ikibazo bari kuvuga yuko none ubwo babuze ibyo kurya muri aka kanya, burya umugambi wari wihishe inyuma y'ibyo ngibyo Uwiteka ari kugira ngo barimbukire mu butayu. Ni ishyano, kandi ni ishyano cyane. Umurongo wa 4, maze Uwiteka abwira Mose ati, dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru. Iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi, kugira ngo mbagerageze yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera. Kandi ku wa 6 bajye bitegura ibyo bajyana iwabo bihwanye n'ibyo bajyaga bateranya inshuro 2. Aya magambo atubwiye ngo iki? Atubwiye yuko Uwiteka nanone yatanze igisubizo. Duhereye kuri uyu murongo wa 4, aravuga ati, ndabavura ibyo kurya biturutse mu ijuru, bimanuka bivuye mu ijuru. Iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi, kugira ngo mbagerageze. Harimwe ingingo yo kugenza gute? Yo kugerageza. Bagerageza ngo bigende, Uwiteka bagerageza gute? Yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera.
ya mategeko ndagira ngo ndebe ko babyitondera gute. Ku murongo wa 5, kandi ku wa gatandatu bajye bitegura ibyo bajyana iwabo bihwanye n'ibyo bajyaga bateranya inshuro ebyiri. Reka dutekereze kuri aya magambo. Hari ibintu bigera kuri bitatu aya magambo aduhishurira. Icyambere, Imana yari isanzwe ifite amategeko nkuko twakomeje kuyona no mu gice cya 15 mu wa 26. Ndavuga ati ngiye kugerageza abantu menye niba bitondera amategeko yanyu. Icya kabiri, mu bw'ubu bwoko umutsima uturutse mu ijuru, tubwiye ko harimo n'umugambi wo kubagerageza yuko bitondera amategeko yayo. Bivuze yuko bari basanzwe bazi aya mategeko y'Imana, ahubwo bashyizwe ku munzani ngo barebe niba babasha kugenza gute kuyitondera. Bashyizwe muri state basabwa kuyitondera ngo turebe niba babasha kuyitondera. Imana ijya yemera yuko tuba muri state, muri eta, mu gihe runaka tugeragezwa ngo turebe niba twitondera amategeko y'Imana. Ndaguha urugero, igihe cya Yosefu. Yosefu yarageragejwe ngo turebe niba yitondera itegeko rya 7 rivuga ngo ntugasambane. Maze yibona mu cyumba cy'umugore mwiza wariye neza witwa muka Potifari, kandi yaratsinze rwose. Ubwo rero yarageragejwe kandi yaranesheje, yahawe ikizamini. Burya Imana ni mwarimu mwiza, ajya atanga n'ikizamini. Kandi nta mwarimu yigisha abanyeshuri gusa ngo birangire atabahaye test ngo arebe niba test babasha kuyitsinda. Muri iki gice cya 16 rero turabona ubwoko bw'Imana buhabwa test ku byerekeranye n'itegeko ry'isabato. Ikintu cya gatatu tugomba kuvanamo muri ayo mategeko harimo n'itegeko ry'isabato. Niyo mpamvu test tugiye kureba yari ishingiye kuri iryo tegeko. Imana yacu yabwa icyubahiro ku bintu byayo bisobanutse ku rugero rwo hejuru. Abantu benshi basobanuye iki gice cya 16 nkaho Imana yatanze itegeko ry'isabato. Oya, ahubwo yatanze umutsima uvuye mu ijuru. Ntabwo insanganyamatsiko y'igice cya 16 ari isabato, ahubwo ni umutsima uvuye mu ijuru. Nidukomeza gusoma turagera ku murongo wa 16 twumve. Turabona Mose abamenyesha amagambo y'Imana ku byerekeranye na gahunda yo gutoragura umutsima ndetse no gukomeza isabato. Umurongo wa 16 uratubwira ngo iki? Bene byo Uwiteka yategetse ati, umuntu wese ateranye ibihwanye n'imirire ye, mujyane ingero za omeru zingana n'umubare w'abantu banyu, umuntu wese abijyanire abo mu ihema rye. 17, Abisirayeli babigenza batyo, barabiteranya, bamwe bateranya byinshi abandi bike. Babigerageresheje ikibo cya omeru. Uwateranije byinshi ntiyagira icyo atubirwa, n'uwateranije bike ntiyagira icyo atubirwa. Bateranije ibihwanye n'imirire y'umuntu wese. Umurongo wa 19, Mose arababwira ati, ntihagire umuntu uraza kuri ibyo ngo bigeze mu gitondo. Maze ntibumvira Mose, bamwe muri bo baraza kuri ibyo bigeza mu gitondo, bigwa inyo biranuka. Mose arabarakarira, bajya babiteranya uko bukeye, umuntu wese ateranya ibihwanye n'imirire ye. Izuba ryava bikayaga ntibikomeze kugenza gute, ntibikomeze kuboneka. Aya magambo atweretse gahunda bahawe yuko bagomba kuzajya batoragura ibyo kurya bya buri munsi bihwanye n'imirire yabo mu gitondo. Bakagenda bagategura amafunguro y'uwo munsi, bakarya, bagahaga, bakijuta rwose. Barangiza ejo mu gitondo bakongera bakajya gutoragura ibindi, gutyo gutyo. Ariko ntabwo bumviye ngo hari abaterageje gutoragura byinshi, ahari bavuga bati wasanga ejo batazaza ibindi. Dore twavuye no kuri Elimu tugeze hakurya ntitwongera gukomeza kubona amazi. Ariko banza bari bataragera kuri icyo kigeragezo. Ariko bari bahuye n'ibibazo, bari bagifite gushidikanya Imana yuko Imana izongera ikabarwanaho nk'uko yakomeje kubarwanaho. Maze bigira inama zo gutoragura impano nyinshi. Ariko kibabaje, ntabwo itegeko ry'Imana nuko ryavugaga yuko bagomba gutoragura ibibahagije kuko bitagomba kurara. Maze ngo babiteraguye byaguye inyo, biteza umunuko mu bwoko bw'Imana. Umurongo 22 uratubwira ngo iki? Ku wa gatandatu bateranya ibyo kurya bingana 2 n'ibyo bajyaga bateranya, ingero 2 za omeru z'umuntu wese. Abakuru b'iteraniro bose baraza babibwira Mose. Ku munsi wo kwitegura isabato rero batoraguye ingero zingahe? 2.
batoraguye ingero ebyiri nk'igihamya cy'uko isabato atari ikintu cyari inzaduka mu Bisirayeli. Ntabwo Mose twabonye yigeze abaha amategeko cyangwa se urutonde rw'amabwiriza yerekeranye no kuruhuka isabato. Tugiye kureba mu kuva igice cya 12 yatinze ababwira amategeko yerekeranye na Pasika. Ariko hano niba isabato ari ikintu cy'inzaduka, kuki batahaho amategeko yerekeye isabato? Ahubwo turabona batangira kwitegura isabato, kubera yuko ejo mu gitondo hazaba ari ku isabato, batangira kwitegura isabato, ndetse abakuru b'Abisirayeli baraza babwira Mose bati, abantu noneho rero bateguraguye inkubwe ebyiri kubera ko muri ejo ari umunsi wo kwitegura isabato. Iki rero ni igihamya gikomeye cy'uko bari basanzwe basobanukiwe n'ubushake bw'Imana ku byerekeranye n'isabato, ndetse biragaragara yuko bayiruhukaga na mani itaragwa, kubera ko basanzwe bagenza gute bitegura isabato. None se iki kibazo Abisirayeli bamaze kubaza bagejeje kuri Mose aragisubiza gute? Mose yasubije abari bamuzaniye raporo yuko Abisirayeli bari mu myiteguro y'isabato ati, ejo nyine uzaba ari umunsi wo kuruhuka isabato yerejwe Uwiteka. Umurongo wa 23 niko batubwira. Reka nsubire mu 22 na 23. Kuwa gatandatu bateranya ibyo kurya bingana kabiri n'ibyo bajyaga bateranya. Ingero ebyiri za omeru z'umuntu wese. Abakuru b'iteraniro bose baraza babwira Mose. Maze bamaze kumubwira arababwira ati, ibyo nibyo Uwiteka yavuze ati, ejo uzaba umunsi wo kuruhuka isabato yerejwe Uwiteka. Mwose icyo mushaka kosa muteka icyo mushaka guteka, ibisaze mubiri bikabirare bigeze mu gitondo, noneho ntacyo bizaba. Mose ashyiraho confirmation, arabyemeza yuko ibyo ari byo byari bikwiriye kuba, kuko ejo ari umunsi w'iki, ari umunsi w'isabato. Ese umunsi w'isabato usohoye byagenze bite? Nacyo tubasha kukibaza. Tusoma ku murongo wa 25 na 26 nguki. Mose arababwira ati, uyu munsi murye ibi kuko none ari isabato y'Uwiteka. Uyu munsi ntimubibona mu gasozi. Mu minsi 6 mujye mubiteranya, ariko wa 7 no sabato, kuko kuri wo ntibizajya biboneka. Muri aya magambo nta tegeko rishyashya bahawe yuko bazajya baruhuka isabato, ahubwo ikibayeho no gukonfirima gahunda igezweho yuko rero muri gahunda yo gutoragura manu ntabwo mani izagiza ku isabato, ahubwo nk'uko babigenje ejo bazajya barya ibyo bamaze gutegura ku munsi wo kwitegura isabato, bigeze ku isabato kandi ntabwo bizagira icyo bigenza gute, ntabwo bizagira icyo biba. Bakomeje itegeko ryari risanzwe rero mu gikorwa gishya cyo gutoragura manu. Ntabwo isabato ari yari nshyashya, ahubwo igikorwa binjiyemo nicyo cyari gishyashya cyo gutoragura manu mu minsi 6 maze kuwa 7 bakaruhuka. Igihe bamwe barengaga ku byategetswe, kuko abantu nyine bagomera Uwiteka. Turaza gukomeza kubibona ku mirongo ikurikiraho. Mu wa 27 bavuga ngo maze kuwa 7 bamwe mu bantu bajya kubiteranya barabibura. Ntabwo byari byaje, ntabwo manu yari yabonetse. Murongo wa 28 rero utubwira icyo Uwiteka yabajije abantu. Uwiteka arababaza, arabwira Mose ati, muzagezaye kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nategetse? Muzagezaye? Bisa naho atari ubwa mbere bari bishe itegeko ry'Imana, ahubwo byari isubiracyaha. Mbese iki gice tumaze gusuzuma muri aka kanya kiratubwira yuko isabato ari ikintu cy'inzaduka mu bwoko bw'Imana, cyangwa ahubwo isabato ni ikintu gisanzwe, ahubwo cyinjijwemo ikintu gishya cyitwa gutoragura manu, gutungwa n'ibyo kurya biturutse mu ijuru. Ahari iki gitekerezo cyo mu kuva igice cya 13 tuzongera kukiganira mu buryo buruseho, twongera kureba agaciro k'isabato. Aka kanya twarebaga mu mateka y'isabato, niba isabato cyari ikintu gishya mu kuva igice cya 16, cyangwa se cyari ikintu gisanzweho kikaba ahubwo kinjijwemo gahunda nshya. Ngewe uko ndi kubibona kandi uko ijambo ry'Imana ribidusobanuriye, igice cya 16 cyatwereka gahunda y'Imana yo kugaburira ubwoko bwayo, ibaha ibyo kurya bibatunga. Tuzabibona yuko abantu batunzwe imyaka 40 yose nta kindi bakora. Burya rega dukwiye kwiringira Imana, ndetse mu buryo bukomeye kandi bwuzuye, kuko Imana ibasha kudutunga igatutanganyiriza ameza no mu butayu. Icyo ni icyigisho tuzigiramo mu gihe kizaza, tureba agaciro k'isabato, tureba icyo twabyigiramo gikomeye cyane ku ngingo y'isabato. Ariko muri aka kanya turabona
isabato ihinduka ikigeragezo cyangwa se Imana itanga test, ibatanga ikizamini niba bise babasha kumvira Uwiteka ku ngingo yo gukomeza itegeko ryayo ry'isabato. Ikibabaje ariko ku murongo wa 28 nuko ya test barayitsinzwe, maze Uwiteka arabaza ati muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nategetse. Bahuye n'ibibazo biri. Bwa mbere bategetswe yuko bazajya batoragura manu buri munsi kugeza kuwa gatandatu, guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu. Maze bigira inama kandi babaje yuko bishoboka ko ejo bitazaza, noneho bagerageza kubitoragurira rimwe kuwa mbere kugira ngo batoragure n'ibyo kuwa kabiri. Ibyo ntabwo ryari itegeko ry'Imana. Tuzabibona ku musozi Sinayi Imana itanga itegeko ry'isabato. Burya riravuga ngo mu minsi 6 ujye ukora. Ni itegeko ry'Imana ko abantu bakora mu minsi 6, kuwa 7 bakaruhuka. Burya mu itegeko ry'isabato harimo n'itegeko ry'umurimo. None aba bantu biyemeje ko bazajya bakora umurimo kuwa mbere, indi minsi bakaruhuka. Ibyo ngibyo binyuranye na gahunda y'Imana, kuko mu murimo harimo ineza Imana idushakira. Tuzabiganiraho, turi hafi kuhagera mu kuva igice cya 19 n'icya 20. Iryo tegeko rya mbere bararyishe. Itegeko rya kabiri avuga ngo rero kubera ko isabato iteganya yuko kuwa karindwi nta gikorwa gikorwaho, ubwo kuwa gatandatu muzajya mutoragura inkubwe ebyiri kugira ngo ku isabato mu ruhuko. Baravuga bati reka no ku isabato tuzajya tujyayo, none no kuwa karindwi tuzajya tujya gutoragura. Maze ku murongo wa 20 Uwiteka arabaza ati muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nategetse. Ko niko abantu bakomeje kugomera Imana, bakomeza kuyigomekaho, bisa naho rwose bakomeje gutsindwa n'ibigeragezo. Ariko dukwiye kwigira amagambo akomeye muri ibi bitekerezo dusoma ku Bisirayeli. Umugaragu w'Imana Pawulo yaravuze ngo abangaba batubereye akabarore, ntabwo aho baguye dukwiriye kuhagwa, ahubwo dukwiriye kwizera Uwiteka rwose. Muri aka kanya nandi gusuzuma ingingo y'isabato mbere yuko amategeko atangwa ku musozi Sinayi. Maze kubona yuko abakurambere bacu basobanukiwe n'isabato, umurage bavana kuri Aburahamu wa wundi wahawe amategeko azajya yigisha mu rugo rwe, bari bayafite no kugeza muri ubu butayo ubwo tugeze Isini n'Refidimu, basobanukiwe n'ubushake bw'Imana mbere yuko bagera kuri Sinayi. Kandi tumaze kubona yuko mu bushake bw'Imana bari bazi hari harimo n'itegeko ry'isabato, maze Imana yiyemeza kubagerageza, kubakamuramo Egiputa yamaze kubaruga rwose, ku buryo twabonye ko urugendo rwabo rurimo amadodani menshi cyane yo kubura kwizera Imana no kuyumvira. Ariko Imana ntabwo yigeze ibareka, izakomeza kugendana nabo, komeze kubigisha no kubihanganira nk'uko natwe ikomeje kutwihanganira. Ahari nawe ikomeje kukwihanganira, wowe ukomeje kuninira kwakira umucyo w'isabato kandi ukugeraho. Uwiteka aduhana umugisha kandi akomeze kutuyobora muri uru rugendo rwo gusobanukirwa ubushake bwe no ku ngingo y'isabato. Ndagira ngo nkwibutse iki ngiki, nuko ari ubushake bw'Imana ko tugendera mu nzira zayo zose. Itegeko ry'Imana ry'urukundo rivuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubugingo bwawe bwose, kandi rimeze nk'iryo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ese ukunda Uwiteka? Aragusaba ngo ujye uzirikana umunsi w'isabato, uze gusabana nawe, mugirane umushyikirano wimbitse nk'abakundana nyine. Uwiteka bidushoboze ubwo dukomeje urugendo dusobanukirwa n'ubushake bw'Imana kuri iyo ngingo, ngo imitima yacu irushaho koroshywa nawe, Mwuka Wera adusange, atwumvisha amagambo ye kuruta uko njye nabasha kuyasobanura. Niko gusenga kwanjye muri aka kanya mu izina ry'Umwami wanjye Yesu Kristo, amen. Reka dusoze n'isengesho. Data wa twese uhoraho, nanone turagushimye yuko dusobanuriye isabato, yuko yahozeho mbere yuko Sinayi ibaho. Ndetse tumaze kubona yuko abo mu gihe cya Mose Abisirayeli bavuye mu Egiputa bari bafite amakuru ku ngingo y'isabato. Tubonye kuva igice cya 16. Ariko ikintu gitushaho tumaze kubona, tubonye yuko uri Imana ikomeza kwihanganira abantu bayo. Bakomeje kwihanganira Abisirayeli, bihanganira mu butayu bwo muri Shuri, barakomeza bagera kuri Elimu, barakomeza bagera Isini, bagera ni Refidimu, bakugerageza gukomeza kubihanganira. Tuzakomeza kubona ko ukomeza kubihanganira. Tugushimira urwo rukundo, yuko uri Imana itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, kandi iteguye kubabarira umuntu nubwo yaba yaratinze mu byaha. Nuko werushye imitima yacu, ngo duhe kwitanga rwose, duhe gucika ku ntege, duhe gucika ku kibi, kandi tuzabone kugira ngo twakire imbabazi zawe.
gukomeza kutuyobora, ukomeze kuduhira muri uru rugendo, duhe ibikenewe byose kugira ngo ukuri kwawe ukomeze kwamamara ko gusenga kwanjye. Nisabira kandi nsabira abakumva kugira ngo bakorweho n'umucyo wawe w'isabato, mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen.